Nyabayonga yabananiye nuko ntaziriyo none se Bosco yabananiye nshuti yanjye batsinda eh harya arega Bosco gufata ibikoresho ni kimwe ariko nicyo bikoresha ni kindi twe turibaza maze kubifata ibikoresho twe twarebaga kwanza uburyo leta ikora kugira ngo imobilize abaturage uburyo stira abaturage bakiri kuri leta kuri leta ikindi kindi kubera ko twari duhere kuri Kanyabayonga nkubwira ko Kanyabayonga nabwira ko Kanyabayonga ntibarayifata 100% uti suko batayikene ndakubaza niba batayikene kuki batagumye Nyanzare ngo bagume Vicumbi none ngiye nkwereka importance nakweretse importance ya ntuza ya Kanyabayonga uburyo Kanyabayonga bayifashe yose ubwayo yabaha amaboko ya mu bwoko bw'abandande ibyo nabiguhaye nabiguhe mu rugi for example kwanza bafashe Rubaya bagayininga abantu bo mu Rubaya yego none uravuga ute ko Kanyabayonga ntacyo yama ntakimaze kuyifatira mu misozi ari byo bifite umumaro kandi ukayigumamo n'udashaka kwiva icyo giye umugabo yari yavuze uyu munsi mu gihe wagoma abantu barimo baratwikoba karibwa Bosco ubibonye kenshi cyane ko batarajyayo ariko ntago bari kubahiga nkuko babahize muri Masisi Bosco Masisi bahize abatutsi Masisi bahize abatutsi kwirukankana ku misozi Bosco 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 hari ahantu henshi bataragera ahubwo vuga ngo plan yabo icyo mbona ngewe plan yabo niyo ba following ariko bagiye muri Nyiragongo kwa Domino kwa Karayire bagiye gisiviri banka bagiye gusenga ubima moto bavuye Binza bavuye ahantu henshi cyane barabayifudere bagera nko muri 400 barabagabagabana kandi ubwo babaje bakurikira abandi 128 baje bageze Kituku barabakira mu kubakira akenewe rero mwe turikeneye gufunga imihanda nayo ubwayo irindira ko leta rizajya yifungira mu gihe irangije kwakira gufungira abaturage irayifunza ahubwo ikeneye kuyifungira abaturage bo yayifungiye si bo yagombaga gufungira bose nibafungire ibyo kuvanga abaturage ngo badapfa umuturage Bosco nabanza avuga umuturage uri muri Goma mu gihe yabaye menace cyangwa strength Oje ari muri Goma kumva inzara imubereye nabi bo barema safe zone uyu muturage akazakugira bivugo buryo bwo nyine ufungurira umuturage naho gufungura umuturage se n'umusirikare basaba te ko umusirikare ubwo umusirikare kuri mu Ventura yaba ari umusirikare uri kurasana Daddy nabonye televiziyo nziza kwa Ndo de Diemano wayitugurira nabana barabimenye ko agira ibikoresho byiza by'imvaburayi kwa Ndo de Diemano wahasanga ibikoresho bya elektronike by'imvaburayi hari water dispenser gas cooker amaradio televiziyo ibikoresho bishyushya amazi bituruka ku mugabane w'iburayi wahasanga nanone frigo amagaze y'ubwoko bwose kandi uguze gaze bayikugereza mu rugo ni naho wasanga Canal Plus na Canal Box bafure kubakeneye umuziki imashini mesa rice cooker blender microonde n'ibindi iduka donde Diemano warisanga mu mujyi wa Rubavu rwagati ahateganye n'isoko rya Gisenyi ku igorofa rya Unity House waduhamagara kuri telefone igendanwa 0787076368 gani duka donde Diemano urasanga ibikoresho kandi ku giciro cyiza kwiyambukire twegere muri Sadeke na bagenzi ba nyine mekarima arambwira ko uburyo Sadeke ibanyemo na EAC ubwabyo nta mubano mwiza uri hagati yabyo abyanarije akoresheje analysis ariko nkibuka ko Ramaphosa aheruka muri East Africa ahavuye aravuga ati ndumvishe none ndemeye mbonye uko nari mfite amakosa none se umubano utarana wabutaranaguwe icyo gihe Bosco nese ntawanaguwe biriya ni imvugo za politike Shadrake uriya mugabo ibyo yavuze ni imvugo za politike ntago yari kuvuga nta kindi yari kuvuga kuko ibyo nyine urugomo rwabo rwari obviously rwaragaragaraga rwaragaragaraga ku buryo muri East Africa mu by'ukuri twagize umuyobozi abayobozi bamwe navuga ngo batari beza n'igisegeti burya undi akaba neva
aribo bazanye Sadek buriya mureba hari byinshi bitavugwa buryo Burundi mureba waburaho ngaho bo buhora kubuhoza East Africa kuri threat ngo niba nibigenda gutya ndagira gutya Sadek ngo yabwemereye kuzabwakira muri Sadek nabwo so nasubira East Africa yahonde bagendera ku byaho bagabo babiri Sadek ingabe igitero muri East Africa iriya na aggression ya Sadek muri East Africa nubwo wenda kubera ubusobanuro bagenda babiha ariko kirana igitero Sadek yagabye muri East Africa nibyo wenda ntabwo iratangira kugira uwirasana nawe wa East Africa directly ariko nukurikiza ibyo ngarimbaze kuvuga cy'uburyo imbunda zimwe zireba kubo barwana nabo abenegihugu bo baje kwica bataranashobora kumaraho ariko izindi zikareba mu Rwanda iyo ni East Africa batunze mu imbunda iyo ni Sadek yatunze imbunda muri East Africa ushobora gusanga East Africa kubera burya muri East Africa sindi butinye kuvuga ngo Burundi bwagiyemo ariko ari butaramenye icyo bushaka ntabwo Burundi buzi icyo bushaka cyangwa nuko ubwo East Africa nayo ubwayo itazi icyo ishaka ariko se ubundi yagera mikoromeki tunarebe okay ya se nibyo koko kwizinira hari iranavugwa ariko ubwayo irihehe ibindi nayo ubwayo ni igikoresho utamenye ugikoresha kiraho ngaho gusa none se ngaho ngo Burundi ngo nibutanga umusanzu bakagumya kubufatira kububaho gutyo ngaho Kongo ngo gutya na gutyo Kongo ko yirukanye ingabo zayo yarananizimye manda bahora baziha provisoire eyase yakoze iki Burundi ingabo z'u Burundi zakoze za deviation mission yazo zitangira kujya kuba mu barwanyi barwana muri Wazalendo barwana nabo bari baragiye hagati urambwira ko iyo yase ari rihe nacyo mbona gusa icyo byagaragaje yase navuga ko yahaye yatumye mu Venezuela igira untuza igira uruvugiro ikora na diplomasi yayo ariko muri rusange nta yase mbona ntacyo mbona yaba yarakoze nta nihari gusa yafashije abantu bakiziritse ho Bosco ubu nibo turi kwibaza ubundi biziritse kuwe muryango uzaba yafashije umutwe gukora diplomasi ariko ifasha nanone Kongo gukreatinga kubaka neza Wazalendo babasha kwireforcing nicyo mbona muri bino ariko nubwo yabafashe kubaka Wazalendo nyine icyo nk'icyo cya M23 kuba barabafashije muri diplomasi kuba barabafashije ndakemera hari icyo batumye bamenyekana nta kindi babafashije kuba bari bahari batumye M23 ibigendererwa bya M23 bimenyekana kuko nibo bonyine baje bavuga amahoro banayasobanura Burundi wa mugani wa Meki Burundi bubaca inyuma gukora ibitandukanye nabyo ubikoze nta amategeko abihana barabikoze bugenda for free ariko kuba bari baje bavuga amahoro kandi ariyo M23 gusa ariko none Bosco yibuke ko no mu myanzuro y'abakuru b'ibihugu nayo ubwayo ntiyari isobanutse reka ngo urugero ngo ihe akantu gatoya baravuga ngo bazaka M23 ibirwanda bazabwira gushyira ibirwanisho hasi kwanza bazakora peace process political process noneho hazo gushyira asibirwanisho kubifata gucyura impunzi ariko bakana mu mwanzuro wabo ntanu bavuga bati uzarenga kuraya kuri ibi biganiro tugize cyangwa se kuraya kuri iyi myanzuro dufashe azahanishwa ibi n'ibi n'ibi nuvuga ngo ni imyanzuro yari mu kirere kuyica utayishe ntacyo bikubwiye ni ibintu byaraho ngaho gusa by'icyuka kuko wari wibazaga se ku Burundi bwarishe buya bari nk'umuyindi miryango Burundi bwarakoze rirakosa bawe gomba guhita babwirukana ahubwo kuko bwakoze ikosa rikomeye cyane reba nk'urugero nka Monisco ntigira gutya igacumbikira FRDC niyo yakubiswe na FDLR ibintu byahari muri Kongo ubona ko
bizamo melange ahubwo ngengo na wende yase twari dusanze twari dusanzwe n'undi tuyibona nk'umuryango uraho utafite icyo wica n'icyo kijije ariko kuza kwa DRC muri EAC cyatumye noneho bimera nka kwa kundi kw'inkende yurira ubwambure bukagaragara ubwambure bwa EAC niho bwagaragaye ahubwo kuza kwa DRC mwe kugambura icyo ni kimwe bwaragaragaye ariko cyane cyane umuntu wungutse muri kuza kwa DRC muri EAC ni M23 kuko buriya EAC ikintu yakoze kujya muri Kongo kwa EAC nubwo tuvuga ko ari icyuka idahari nta nakigize kwa Kongo kujya na EAC bwayo kujya muri Kongo icyo ashaka kuvuga muri EAC byatwaye umwanya munini byatwaye igihe kirekire cyo guha M23 umwanya wo kwisuganya ikindi biboroka SADC kuko ubundi mu bihe byashize mu ntamba zagiye zibaho SADC yazaga direct none ni warebye neza bavuga ko EAC yapanga kujya muri Kongo SADC nayo iri mipanga kujya muri Kongo wibuke ko EAC yaje mu kwa 12 Angola nayo yaragomba kuza byahuraga nyine birimbirimbiri EAC yabaye nkitangura ngo ba itijya gukorera mission girango ni nayo mission ya mbere EAC yari koze uburyo bwa gisirikare ingabo zayo ariko biha icya mbere cyo byahaye protection M23 yo kuba yagira ikizere kuko aba bantu bose bo muri EAC usibye Burundi bwirengagije u Rwanda n'urwo rwabujwe kujyayo Kenya Uganda even na South Sudan hari impunzi z'abakongomani aba bose bari bazi bari babiza ariko nuvuga ngo kugerayo byafashe M23 ariko nanone byima amahirwe menshi Kongo Kongo SADC yari baheraje rwose yagiye mu rugamba yararwanya Wose ntibivuze yuko muri kwemeranya none umuntu witwa Nimenya Jambi wavuze ngo ramafosa mu muveho ngo inda yasumbye indamu ngo muri make SADC iri kukiraka naho EAC yakizaga kivandimo Yego ibyo ni byavuga Bina urabyemera uco Bosco Nase SADC ara nuza EAC aramawe yemerewe Bosco komeza yuko SADC SADC yarabaje ngo SADC ngo iri gukiraka hanyuma EAC yaje gukiza kivandimwe iyo yari yaje gukiza kivandimwe nyine nk'abavandimwe bafite ibibazo je kwakira abusolutely cyo ndacyemera rwose ijana ku ijana hanyuma noneho reka tuve kuri M23 ariko tunave kuri EAC nka y'ubwayo tujye kuri South Africa y'ubwayo uyura amafosa mu yandi magambo ndibuka ko cyagiye ava mu Rwanda uburyo mwansisenguraga mwarambwiraga muti nk'umuntu ufite amatora akeneye no kubeshya abantu ngo ariko bakongera kumutora of course buriya nicyo yakoze yarababeshya ariko agarukiye ku mwamba Shadra ni ku mwamba pe sewo yaragarutse yagombye kwiyambaza abandi kugira ngo arinze gukora koalisiyo kwishyigikiriza ku tundi bishaka aye ni subundi biba bigayitse nko kubona usije kwenda FPN nayiba muri igira koalisiyo nko ko wayibona yakijijwe na za pe yakubiswe yizwe yitifata za pe ya president muze twiyunga tega fata green party muze twiyunga ariko green party azahitana byinshi nako yabyemera ngo niyo yaba yakubise ni yabime so ariko urabona ko ramafoza yagarukiye ku mwamba hano yari byamuranjanye ariko nacyo ko yagarutse noneho ariko ngiye nkanabona ko ramafoza okay hano cyambere cyo nuko hari modiru yateretaga avuga ati nimwerekane ingabo zanjye muri zari zarafashwe matekwa simuzerekane kuko nimuzerekana amatora birabi bindi icyo cyo ntacyo bamukoreye wabonye ko ntawuzi turabizi ko zafashwe zinahari ariko zarabizi ntawuzi irengero ryazo icyo ni kimwe Tanzania yo Sami yasuruwe yabaje ko radiru izi za mbere za bashobora ko baranazi musubije aba bafatiwe muri rwindi ko nabo baba barakoze akarere diplomasi ariko yaba yarakoze ku nimeze diplomasi atatwaye izi ubundi ubwo yaba yarabemereye oya ni diplomasi ariko noneho icyo mbona cyo hano nyuma yirahira rya ramafoza ndashaka kureba SADC uburyo acting kuko South Africa kandi yego Bosco ese harabande bazazana abandi bazazana niba ari ya gusa numvise ko hari n'izindi ngabo bagomba gukura niba ari muri Lesotho zikiye gihugu ni Lesotho nyine Lesotho nayo igomba kuza nayo je guhamba igomba kuza oya ni zari ziriho nazo zihagarariye amahoro
Perezida wa Angola yavuze ko zigomba kuvayo zikaza muri Kongo. Izari muri Mozambique. Izo muri Mozambique nazo birashoboka, ariko nizo ngizo nazo zizaza muri Kongo. Ariko nyine zose nizo ngizo, reka mbabwire uburyo hari ahantu bimeze. Uburyo bimeze, SADC ahantu ihanganye cyangwa yamaze kurasanaho n'intare za Sarangwe ni muri eriya ya Masisi. Abantu bashobora kuba barabaye mu ntambara y'abacengezi bazi uburyo abacengezi babaga bari aho ngaho bari kumuritaringa baraza ryari biyirukankira. Niba ngibi ngo SADC ibiki n'ibiki, nkubwije ukuri, umugabo bita General Godwin yahahamuye aba basirikari bitwa ngo ni SADC n'Abarundi baba bari aho babaririza amakuru atari he baraje ari kwihax. Ni ukuvuga ngo uwagiye agiye guhiga yahindutse uhigwa. Niwe uhigwa, yahuye n'umuhigi nyawe, umwana ku butaka bw'iwabo, mu cyaro cy'iwabo aho yakuriye. General Godwin yabakoreye umutara bubakugutira. Nikwambiye nini, barahamutse birirwa birukanka. Gusa Bosco, Tanzania yo irimo irubaka ntuza, irimo irubaka ibigo nko muri za Kirimanyuka mu kibaya, irimo irahubaka ibigo. Urumva ko yo isa nkaho rwose itateze gutaha. South Africa ubona ko imaze rega, South Africa imaze guhomba cyane, ubundi ubisesenguye rega Monisco ishaka gusenyukira muri SADC. Yego, SADC ikaba ari isigara hariya mu mwanya wa Monisco. Monisco noneho yo bikazitwa ko ubutumwa bwa Monisco bwarangiye, ariko bamwe mu bari babugize bibereye muri SADC. SADC igasigara ari iri kurya ariya mafaranga muri buriya buryo ariya yatwarwaga na Monisco, kubera ko n'ubundi UN ishaka kuzabaha kubafasha. So hanyuma reka mbereke icyo tuza tuvugaho dusoza kuri uno mugabo witwa Ramaphosa, kugira ngo tujye noneho ku zindi ngingo zirimo hano muri iki kiganiro tuza kuvugaho. Ramaphosa of course aratowe, agiye gutangira manda. Ni manda itanoroshye, ndabona n'abantu bari kuduha ubutumwa aribyo bari kutubwira bati ni ngo niyo ntambara izamusoza iriya. Ariko ndashaka kugira ngo Marema ashobora kuzamusoreza mu nteko, kuko basa nkaho bari mbirimbiri ihuriro ry'abamarema. Rero Ramaphosa y'Imana nayirangiza azaba ari umurame, biragoye. Kandi no ikindi urebe nibyo nari ntangiye kukubwira, ako ziriya nyungu ziva muri Congo buriya ni za South Africa ni za Ramaphosa. Hari ukuba za Ramaphosa individually cyangwa zikabiza South Africa niyo igomba kunguka, of course. Kuvuga ngo niza Ramaphosa ntabwo byansaba fact, ariko ko haje ingabo za South Africa, reka tuvuge ko ari za South Africa n'inyuma. Icyo navuga cyo hano, Ramaphosa ndashaka kuzara ingabo za South Africa, kuko South Africa niyo yabaye yarakubiswe cyane muri zino operations ziheruka. Yanagize matekwa nyinshi cyane, iranahomba cyane, imaze guhomba ifaro byinshi, kuko n'igifaro unyuma ibyo bifaro byarasubiye muri Sake. Icyarasuye mu bambiro kindi cyari cya South Africa. Kimwe wabonye uri ngoma posting ni cya South Africa. Rero ndashaka kureba azaza gukora revenge, azarwana noneho byo kurwana, kuko ikibazo cya mbere afite ikibazo cya mbere cy'uko ashobora kudatorwa. Uyu munsi arahino nagi abonye ubuyobozi. Ndashaka kureba na South Africa imaze iminsi isa nk'irotiri. Yego Bosco. Kurwana ko burya yakurwara buriya, nubona imbwa yicariye umugongo ukagira ngo yiziganye amahoro. Nta kurwana kundi bafite batari uko barwanye. Kurwana ni ibintu bitwara ubuzima, ntabwo ushobora kubijyamo utizinga. Nubwo babutwara, nubwo bwagiye baracyarwana Bosco, ntabwo barava muri Congo, baracyafite ibigo bya gisirikare, baracyakora deployment. Nta kindi benda gukora nyine, ariko bazarwana. Rega nabona ntabwo barasa amashaza, ni amasasu ku isasu. Ariko se koko urabona icyo Bosco ari kuvuga? Bosco ari gusa nk'ukubwira ngo imbaraga bafite ni ziriya, ntawe baduhije, ntacyo bazahindura. Ikigaragara gusa cyari kizwi cyo South Africa imaze iminsi isa nkaho yifashe. Nicyo ndi kuvuga, ndashaka kuzareba nyuma uko bizagenda, nibizongera gushyira amakaro, kuko niyo yaje ishyushye cyane. Ifite Tanzania niyo yatozaga abazalendo iri kubaka ibyo bigo. South Africa bo barasaga nk'abari mu bigo byabo.
so ntago nzi rero gusa icyo mbona indege za South Africa ziba zizana ibintu zitwara ibindi barakora rotation bahindura n'abasirikare babo so ntawe uzi rero ngo bizagenda gute ariko ngiye ahubwo ne mu metero reka mbabwire ko mbona SADC izahitanye n'igabanya amarere izagabanya amarere ndetse ntiyingere kwiyita barwanyi biyite kuko baje kubungabunga amahoro bahagarare hagati nyine rwose eh bahagarare hagati bazakenera guhindura mandate yabo niba bikoroza bari abahanga mandate yabo niba bikora bazaba ari abahanga kuko bazaba baciye muri M23 kuko uyu munsi none ntumbwire ngo kubaka ibigo bya gisirikare muri Kirimanyoka kuko babona ko M23 nta kibatwaye guhindura mandate nta kibatwaye guhindura mandate birasaba imishyikirano y'uwo M23 ntabwo bazagenda ngo batangaze ngo mandate twayihinduye ntabwo tuzongera ku Rwanda ko bazaba bashinze ibigo se bazabiseye kubera ko baje barasa bazaba bamaze kubaka ibigo byabo bafite bamaze neza bose biragwerega ibyo byose rega Bosco ni kupoteza muda kandi ubwabo icyo bashaka uko intambara itinde rega tuvugisha ukuri nubwo Kongo abasirikare babo bakubitwa bakaraswa tuti bakubiswe na M23 twabakubise Victor ijana intambara ijana tukatsinda so nibyo ariko kisekeda arakora diplomasi icya mbere kikwereka ko kisekeda toroshye kisekeda arajya mu mahanga kisekeda arazana abamercenaire kisekeda aratoza abasirikare kisekeda arazana SADC kisekeda arazana abazungu uweza ko ari abazungu apfa kuza nta diplomasi wakoze se nta diri babayeho ni diro nyine none se diplomasi ni iki wewe nyine ndabwo wavuga ngo kisekeda aracuruza ari gucuruza igihugu bamwe aragenda akabaha ikirombe diplomasi ni inyungu ibihugu bireba inyungu bifite ku kindi gihugu nubundi ni nta ni diro basinya amasezerano barahanahana bagira ibyo bemera amategeko amwe namwe bashobora kwemeranwa hose rero ibi bituvuga uko intambara itinda uko intambara itinda nta uzi ngo kisekedi imbere hazaza iki ko kisekedi aragura indege buri munsi biziraraswa nibyo ariko ziraza ntabwo aba yakoze kandi nkubwire ngo no yazanye n'imbundi z'imanura iyo ikompura ihanura indege n'abayigura nabo aba bahaye akazi ko kuyigura sibyo ni ukuvuga ngo twemeranywe ko uko intambara itinda nayo imbere turagenda igira gute ibona akazi gakomeye hari umuntu ejo nahoze mbona ahubwo mvuga ngo usesenguye umubare Tshisekedi yabaze twigize kubivuga ariko mu kiganiro ntibuka ngo ni icyaryari ngo Tshisekedi ari kubara umubare wo kuvuga ngo bazajya bamutsinda urugamba ariko ntibazamutsinda intambara kubera ko abara kuri effective akavuga ati bishyire kera bitinde politically bagende abantu bagera aho batse n'abanabyibagiwe biceceke bihwekere noneho finally M23 ubona atari ko bimeze se uku gutinya umujyi wa Goma sivyo bituma finally se na guverinoma bari forcing se na SADC bari forcing bose bazaza mu mujyi wa Goma nabyo biri gutuma ni nabyo biri gutuma nibyo bigorega byubaka ibigo biri kubaka za Kirimanyoka byubatswe kubera Goma gutsindwa no kuba niyo mandate babona uburyo bayihinduramo kuko bafite umujyi wa Goma Air Force yabo iruhukira mu mujyi wa Goma uri Bukavu uyihinduye uri Bukavu komeza yindi uri Bukavu ntabwo warenga ntabwo uri burenge Masisi uze kubaka ikigo Kirimanyoka ntabwo uri buze kucyubaka Masisi kandi buriya Masisi se wanakibubaka ntabwo byashoboka ikigaragara Shadura ubona ko M23 nayigeze aho urugamba mbona ko uko irarutsinda ariko mu mibare yayo no muri tactique rurakomeye igiye kushobora kuba igiye kuzasabwa oya rurakomeye icya mbere cyo nibitarafatakanya bayonga 100% irayikongera kugera ku ngingo nibitarayifata nuko dizikanya bayonga arwambwira ngo nuko ngo itabishaka ngo ntagishaka kujya mu mugisiko Bosco agiye kuvuga se Kanyabayonga ntabwo nakwemeranya na Bosco kubera ko icyambere cyo kuba bakontorora bari ku misozi byose bariho ntabwo wambwira icyambere Kanyabayonga ni urufunguzo wo kubinjiza muri Warikare urufunguzo rubajyana muri Rubero urufunguzo rubajyana muri Ituri na Butembo ni urufunguzo ruzashyira
uzashyira iherezo kuri twatu ifosi twatu fosi turi hagati muri za rucuru twose tuzikuramo kubera ko uyu munsi none baravuga bati dufite backup iri Kanyabayonga ntago dushobora kugira ubwoba ejo mu kigano tuzakora uzabyumva nabibaje ntuza afande Kayina abantu ubwo tunabarakire ntibazaje kuri ikigano cya Kayina bagomba kugikurikiza tuze kugenda tuze kugikurikiranye cyane. Ano hari ikiganiro gishyushye kimwe se ni cyari bibiga n'uburyo umujyi wagoma yufashe nuvuga ngo hano harimo ubutese shata harimo n'uburyo burirezi muri yagarutse mo koroneri yagarutse ton koroneri turamufite yagarutse ikiganiro rwose kuri bwiza kiri gutegurwa kigomba icyo kingendesheje iminsi igera muri 3 uri memory card kiriho sibyo umurwanyi Kayina ari kumugani mudusobanureho gatoya Bosco Kayina ni muntu urasobanure jewe Bosco gombajije Bosco subara cyamwibuka ntabwo mwibuka papa yawe wabyumvise wabyumvise Shadrack ko nari mpfobya ukagira ngo twari turi kumwe mu rugendo nari ndi kumwe nawe mwese mu rugendo wagiye bose cyanze no wagiye mu gifaru gusa ni umusore kabisa eh mba ni umusore ni imfura ni umugabo mwiza Bosco cyane rwose ku rugamba bameza ate Kayina reka mugusobanure gato yambwiye ku rugamba Kayina we na ntuza Kayina na ni Mirindi nibo bafashe umujyi wa Goma ni Mirindi ninde bafashe umujyi wa Goma ariko ngo makenga yarababwiye ngo ntabwo mufata bwa ati ni tutawufata turashirira hano ye bari za ati tugomba kufata baramubwira ati tugomba kuko uva yari operation commander yari yungirije makenga yari yungirije afani makenga Kayina abaragiye akugendeye aragiye ajya gufata ikibuga cy'indege hanyuma Mirindi we aca mu kibaya operation yireke niwe yarayivugiye ni mu kiganiro bazayikurikira ariko hano ubona ko ikibazo gihari Sadek na DRC barimo barabyiga M23 wa na Monisco ejo bonde baba barawufasha kera ejo Marichal na Denis bakoze ikiganiro gisa n'ikivuga ko M23 wa politiko mayatsinzwe politikari iri gutsindwa kandi bizageza bishobora no kuzageza ku gutsindwa kwayo militaroma none se mbwira nko mu iminsi mu kwezi gushize ubundi reka turebe umezi atatu ashize ni iki kiri international ni iyihe diplomasi iri international yakoze hari umushyikirano wabonye badirinzeho hari umuyobozi bakiriye hari uwabakiriye okay niyo baranabikoze bakabikora mu ibanga ibyo banyamakuru ntago tubizi nta nubwo nabakurikira babizi ariko kisekedi yagiye muri mahanga amafoto aragaragara na information nibyo baganira ejo bundi yahuye n'abantu bo muri AU ejo agiye South Africa izo ni diplomas ni politika akora mu bigaragara M23 Kinshasa irimira abadomina kuko ushobora kumbwira ngo kumbunda murabodomina ariko nabwo baracyafite gap bafite teritwari imwe niyo navuga ko bashobora ko nayo batarafata iyo yarucu ikiburamo icyo cya Kanyabayonga Masisi ntago barayifata yose so, aha rero birakwereka ko hari uburyo leta ya Kinshasa iri gukora kandi uyu muvere turisa nka iri gusinzira irimira abajera ariko se tujye ku rundi ruhande nabo ubu wenda uretse ko nyine wenda bashobora kuba baragize iyo feira yo kumenyesha media cyangwa se international what they are doing ubu baricaye koko ubu tuvuge ko M23 bashobora kuba bari gusinzira cyangwa ari cyane ntabwo inasinzire irimira kora ariko ntibiri tubuze twebwe kuvuga uko tubibona hano turi muri opinion izo ibyo tuvuga siko kuri kwa M23 sinako kuri kwa DRC ariko uko mu bigaragara Kinshasa irimira domina M23 ibyo twabigaragara ndahubwira ngo niba Sadek itangiye kubaka ibigo birakureka ko hari ikizere gihari hari n'uburyo babona bo ubwabo hari n'uburyo bafite amakuru babona M23 icyo aho ni mu rugamba nibyo ndi kukubwira kumbwira ngo barashigifaro bacyangwa basenya imodoka mu bambiro
no mu kibaya ibyo ntacyo bivuze mu rugamba ibyo ni bisanzwe ko watera bombe gahitana abasirikare 10 ni bisanzwe bari mu mirwano ariko abandi bo bafite project na target yuko ibintu bikigwe kuzagenda hanyuma narebye uburyo bahagaze kanyabayonga uburyo bakoze deal na Monisco Monisco kazikitambika hanyuma Mvene turi gahita yikura mu mugi cyo gihe yikuye mu mugi kubera mu Monisco yarije habira kwereka uburyo bagudirinze Kayina ya ejo yarambiye mvunguro urugero rumwe kwafashe kwa comparing abantu wende bazabyo muri analysis ageze ku kibuga cy'indege y'ikigoma Monisco yaramurasha arareba aravuga ati nimba bibwira afande makenga ko yandashe arambwa ati katugaruke operation commander aravuga ati nange reka mbahe araba abahaye ngo cyo bahise bakora niki bahungiye mu bifaro ntibongiye kurasa umugi wa goma yambwiye ati twawufashe bazabyumva no reka no kuba kumamara ikiganiro ariko arakwereka uburyo mu rugamba kuzana hari ubupadiri kuzanamo ahubwo tubwira igihe uzakikiriraho igihe tuzakirebera uyu munsi cyambere barakibona uyu munsi icyambere barakibona isaha 11 ikiganiro nagiranye na Colonel Kayina wari wungirije makenga muri ari operation commander sha barwana bafata umujyi wa Goma ari mu bawufashe bose kwarabizi ahose nzabe hari nama video menshi ibyo byose biba ndayafite nayazanye mbese namanukanye package iri full twajyanye ikiganiro kinini cyane kigomba kuvamo party ebyiri party ya mbere asohoka uyu munsi ariko ibyo yambwiye nasanze ntaho bitandukaniye nibyo turi batuvuga analysis dukora zirwa zikorwa kuko nureba none se rambwira imuveni turi maze half amazing atanu za nyamushwi za kanyabuki za mabere y'inkumi za nyundo yihamaze imyaka n'imyaka ururo rya kure burasanga uje kanyamaho wewe n'ukuntu muzi eh ukuntu muzi uriya mugabo iri sinigeze kubabwira igihe mwavugaga ngo indege ngo zazonza abantu ngabwira ngo abone yawe ni nkimbunda yiba yarahari ya ndege zari gukorosinga rimwe wabo icyo wayandikaho cyose ye icyo wayisiga cyose iyo ndege wakorosinga rimwe akakuzima so hano hari umuntu watanze igitekerezo aravuga ati M23 ibinikora cyangwa ukunirwana yitwa Jeremy Sadiki ati bigaragaza ko atari yo yikorera urugamba kuko ndumva kubwayo aba iba yarafashe Goma na Kanyabayonga Minova n'ahandi kuko M23 n'abarwanyi ndabazi ati M23 n'abarwanyi ariko bafite undi muntu bakorera politique abakeneye kubahuriza urugamba na politike niyo mpamvu urugamba rwabo rugenda gake Kongo ndabona iri kubarusha diplomasi iri kubarusha rwose kuko urabona urebye uburyo Kanyabayonga umujyi wagomba kuvuga ngo barawugose ibyo byo gese nakibivuga kugota gute abantu se babuze ibyo kurya abantu babuze amazi babuze umuriro wahugose gute ubu no kuvuga uravuga Goma wowe yego nkikanyabayonga yo zikuru ruhande rwa FDC ruri kuvuga muri iyi minsi ruri kuvuga buri munsi ko banetararije elements za M23 nyinshi none se FDC rega ntagira samashaza jadwa ntanubwira samazi na M23 ntagira samashaza ntirasa namazi yego irasa FDC inibiteye ikibombe kirabatwaranye none se M23 ni wayitera ikibombe sa abantu ntaga ari ibyuma so FDC kubivuga wenda rimwe na rimwe irikina ikana FDC bivuga iba yikina kuko iyo bumishije sinababwiye ukuntu bameze barimo baraba uretse ko nyine aba basore batashikiniye kwinjira muri uriya mugi genda bivuga gutyo muri aho uwe mugi uyo Kanyabayonga ba iyo baguma iyo uretse bosiko gatoya ibintu umbwira ubanze umbwire iyo kibatagumye kibirizi bagume vicumbi cyangwa rwindi na nyanzare bazaga bagiye mu misozi ya Kanyabayonga bashaka ikibazo cyiza iriya misozi bari ho rero iriya misozi bafashe iyo yari straight kuri ibyo bice bari bari ariko hariya hasi aho aduya aho retire uyo munsi iri hasi mu kibaya mu mugi bari hejuru yayo ku misozi ya straight na noya keretse bavuze ngo keretse bibaye kuvuga ngo none se Bosco
bibuza indege kuza kubarasa, bibuza usheringa gusheringa. Composite. Oya, bibuza usheringa kuri mu bintu bya gusheringa. Barasheringa ariko barasheringa. Reka nguye kandi kantu gato Bosco. Utinda gufata umujyi wa Kanyabayonga biracyaha imbaraga Fardes. Icya mbere cyo uranabizi. Abandandi ni abantu badakunda ibintu by'intambara kandi banafana, banikundira ibintu byo bikundira abasirikare, ibyo urabizi. Niba Fardes impamvu ifite murari icya mbere cyo, niba umuntu andashobora guteka akazana ibyo kurya azaniye umusirikare uri ku rugamba, ntabwo umusirikare nk'uzapfa kwa mukura. Nuvuga ngo ubundi amahirwe ya mbere yari gufasha mu bintu turi mu kikandagiye gusa mu bandandi muri area z'abandandi kageramo gusa. Yari guhita ubona amaboko mu bandandi. Mu buryo buri politiki ndetse no mu buryo bw'igisirikare. Ariko uyu munsi niba nk'uko ariko wenda yari no kuhagera ugasanga ahubwo bibaye ikibazo barayirukanga abandandi. Ntabwo bayirukana abandandi, bakwirukana gute se? Utaje icyo bapfa n'umuntu uza kuza kubica cyangwa kubabuza amahoro. Ariko nubazaniye amahoro. Kuvuga ko ngo bafite abantu benshi muri guverinoma ku buryo kubagira ni kimwe ariko bubakeneye. Abahari hari bakeneye ubuzima. Barabafite ariko barabagambaniye cyane. Urabona ejo bundi nahoze mbona bari gukompleninga bavuga bati kweri. Guverinoma irabasha kuvuga abantu bacu bapfuye, abantu mirongo bapfuye turi gushyingura rwacu ku imva za 70. Ntihagire n'ufata umunota ko bagiye. Kuba bagiye kwibuka bakabafata iminota no guhaguruka kujya gushyingura abantu 15 b'ingoma. Twebwe bivuze ko nta buzima bw'abandandi nta gaciro bufite. Aravuga ati nzanye Faruku n'andi wundi ntibagiye undi mundandi nawe uvuka hariya. Aravuga ati abo bose baje hano bari kuvuga ngo dutore dukurikire Gisegeti kuko nabari we bakurikiye. Ariko twaje gusanga bari mu nyungu zabo. Aba bandandi rero nabo nk'uko imbe cyabivuze ntitunabijye kure. Hari ibintu, hari ikinyamakuru kandi nabaze kumva bakoze analyse ku rugendo rwa Putin muri Vietnam. Baravuga bati ibihugu byinshi byagiye bikurikira Amerika kubera kubura indi option. Hariho option imwe Abarusiya barabitereranye, aba indi option. Ndabikuza n'ibi twavugaga gute ndabihuza nuko M23 niba itabafashije babandandi wa mugani bari bubure indi option, bakisanga option bafite ari imwe ariyo gushyigikira babandi bahari Bosco. Ni nako bimeze niba ubizi neza muri ituri nye kubizi Bosco ntaganda ubwo bageraga muri bari ari muri ituri babuze abantu bajyana mu gisirikare kandi yari muri leta bari kumwe n'aba Charigonza ndibaza ni muri leta ni wayandi kubwa ba Bemba. Icyo gihe nabyo jo nabiganyeho na Colonel Kayina ngo bakibaza kuki tutabona abasirikare ntabandandi n'abantu bahantu barimo batuyoboka. Ngo ntaganda arabiri baravuga ati nuko muri aba bantu dufite nta muntu umwe muri ubwoko urimo hano. Ntaganda ngo yahise avuga ati afata inkoni nk'uwari umugaba w'ingabo wa hariya arabwira umwana umwe wari Escoti we aramubwira ati akira uyu munsi niwe ugiye kuyobora. Aho namutereza ari ngo Charigonza ati ibi ntibibaho. Kayina ati ntabyo nkora njyewe. Arabwira ati kandi utazakuba azasuzugwe njyewe. Umwana kuva uwo munsi atangira kubayobora ba kamanda ngo mu gihe gitoya bahise babona abasirikare bajya ku 300 babayobotse. Hano muri Congo ikintu cy'amoko ni ikintu gikonta. Niba nkubwira njye muri ya nahise sinagiye gukora nabwo ni M23 niramuka igeze Kanyabayonga muri mu gice cy'abandandi narabikubwiye kenshi izagahininga amaboko kandi bizaba pressure kuri leta kubera ko abandandi bamara kuyoboka bazaba bamwe mu bantu bashobora kujya gute kuvuga bafashe Kongo izabigiye yose. Hanyuma ikindi reba konsekansi zihari Bosco nanarebe kuri konsekansi zabaye abazarendo bavutse kubera ko M23 nayishobora kuba yarabigizemo uruhare utese kandi yari gukora mobilisation. Ariko kandi umugani koko nabonye hari abazarendo batangiye kujya bayijoyininga kubera ko
aba bazarendo benshi bari abantu n'ubundi bari baziranye n'aba bantu hungu barimo barwana iyo habaho uburyo twarabivuzaje na David mwigana na bose karabizi mwigana twakoze tuvuga MV turakomura abasirikare mu Rwanda mobilisation yanyu ni siyasi yanyu ni ko mutagenda mu mujye mu baturage munabwiye muti turahari muze batagiye kugira abantu ngwaze mu bisirikare bageze gicanga na rubaya abazarendo nuko bagiye bakura baravuka bageze ngo uburyo intambara yatangiye ari intambara yo kurengera abantu bari bari mu bicuko kuko byatangiye mbere na mbere mu mukaba polisi umupolisi agarara guma nibyo mu ishyamba ntago hari y'abatutsi bonye hari y'amoko yose ariko umupolisi uyoboye igipolisi muri goma we yarahagurutse aravuga rero leta nyine bifite niba ifite gora niba ifite uburyo yakwazamo ku buryo ishobora kukuyobya ikagukura ku kigenderewe umupolisi yarahagurutse aravuga ngo wica abatutsi ubwire umuvandimwe wawe w'umugore w'umuhungu afata ikintu cyose cyakica umuntu mu bahinge ubice abwira abaturage kwica abatutsi turi icyo gihe ihaguruka irengera ba bantu bagiye kwicwa bari bameshonenzwe ko ari abatutsi urumva icyo gihe rero ubwo se ukiri aho bivuze yuko bahagurutse tageti yabo itandukanye niyo bafite kugeza uyu munsi ntabwo ngeneye bibanye na Bosco tageti yari batangira urugamba cyanzu cyangwa banatangira hehe byari bimwe kuko batangira urugamba kuko bananiye kumvikana Kisekedi Kisekedi yaza kuvuga ati ndabakire muri leta muze akabemera ibyo bashakaga ntabwo uyu munsi tuba tubona intambara Bosco umupolisi ntabwo rero umupolisi ni imwe mu mbaritso ariko ntago wambwira ko kurinarirwa basobanuriraga none se Bosco yabaye diversion umupolisi yadivatinze ibyari bigendererwa byaho icyari kigenderwa cyabo ntabwo cyahindutse yego ariko kuko hari ibyari imagi umuvuzi ugiye kuvura urebye umuntu yakomeretse cyangwa se afite ikibazo reka mvuge kubikomere kuko nibyo bose twese turi bwumve kimwe haje abantu bakomeretse umwe yakomeretse mu gatuza undi yakomeretse mu nda muganga arabanza arebe wa muntu wakomeretse mu gituza kuko ari sikinga gupfa vuba biri imajensi rero nabo barebye imajensi iriho uwo munsi ariko imajensi atari bo bayiteye urumva bari mu ntambara ariko undi abakomeye ingoma bagomba kubyina Bosco ntabwo nkwemerera ntabwo nemera ngo nawe Bosco ari ibyo ngibyo icyo gihe uwo mugabo yari yavuze uyu munsi mu mujyi wa Goma abantu barimo baratwikwa bakaribwa Bosco ubibonye kenshi cyane ko batarajyayo ariko ntabwo bari kubahiga nk'uko babahize muri Masisi Masisi bahize abatutsi kubirukankana ku misozi Bosco hari ahantu henshi bataragera ahubwo uvuga ngo plan yabo icyo mbona ngewe plan yabo niyo ba following ariko harimo ibintu umuntu ashobora kunenga akibaza ati mugani Bosco wakwibaza ngo Colonel Nanga aje batangiye kutubwira ko bagiye kujya na Kinshasa ari byo batangiye kubwira rubanda ubwo bari bakiri gutekereza ku cyavuzwe n'umupolisi Kinshasa yaje icyo gihe babaye nk'uko bivuga baba nta koze bafite kuko hano igikurikirwa n'iki ni koze igikurikirwa ni koze ntabwo mvuze ngo cyangwa se wabuvuze yuko bahinduye koze ikozi ijyana na scripti iko mva Bosco banza wumve neza Bosco muri koze zabo hajemo emergency gute Bosco kuko imagine iyo nababwiye sasa ahubwo ni muri gutuma nibasobanurira oya twayumvishe ariko turi kwikwesheninga nawe bose Bosco kuko ari ibyo ngibyo bari bugende bakafatura mu police wabivuze iyo biza kuba kuko ari emergency ikindi niba ubizi neza uri ibibazo byabaye muri za Masisi ha abaturage bafatwaga na FDL gashimuta ikajya gukika batwara imyaka ibyo Masisi bayigiyemo kuko igihe cyari kigeze ntabwo bayigiyemo kubera ko ari emergency sibyo
Jewe ruvuze ko ari emergency biteye. Bosco, ibyo byo rwose birazwi yego kubaza ikintu waba wibuka operation yakozwe na Colonel Kabundi ajya ahantu ku kigo cy'amahanga ku kigo cy'abapadire agiye gukurayo abatutsi nyirango 390 bagombaga kwicwa muri iryo joro yarahagumye yahagumye ariko iyo operation yarayikoze urahe hanyuma nanjye nkwibutse indi yabaye ejo bundi muri rumbishi nibaje bagakiza inka n'abantu bakabahungisha ivyo izo ni iyo niyo emergency ariko ntumbwire ngo intambara yose ni emergency iracyari muri emergency eh intambara yose nago ikiri ku bya emergency nashatse kubabwira ngo izo emergency izo kese ziri emergency zabayemo zaje ziri kudivatinga ibyaho ibyo icyo bari bariho ntabwo kuvuze ngo bakivuyemo baragikomeje ariko habamo emergency cases zisabwa gukurikirwa biri emergency reka kujya wenda twumve Bosco kese ziri emergency mureke mubanze munyumve bibaye gukurikira za kese ziri emergency byatumye ubwo turi kuri cya kintu cy'abazarenda no gutuma abantu no kubona ngende kukubwira ko abazarenda babaye benshi kuko habuze mobilisation Bosco kandi reka uhita unagikomereza reka ngo urugero rumwe ubwo ndashaka kukwereka impamvu mbivuga muri mobilisation ya M23 uburyo imobiliza abantu sinzi ntago mbizi izarebe mu makambi y'impunzi ziri muri Kenya Uganda Tanzania Burundi Rwanda Kenya ni inshuro nyinshi twavuze twibaza ngo M23 ivuga ko irwanira abakongomani bamwe muri bo barahunze ni impunzi ba mu nkambi ko tutarabona bahagara bavuga bati M23 tukuri inyuma tutarabona kisekedi urugero kisekedi irirwa mu Birigi hari abakongomani benshi bahunze bavuye hano muri iki gice ntiturigira tubona bavuga bati kisekedi utwiciye abantu turakwamaganya usibye bino byabaye mu Rwanda muri zino nkambi z'impunzi Bosco nabyo byabaye oya ndashaka kumwereka icyo icyavuga kitwa emergency nge byavuye kuri mobilisation mubwira ko M23 iramutse igize ikikori kajya mu bandandi byayifasha mu kumobiliza no kumvisha abandandi kozi yabo kandi byaba pressure kuri Kinshasa ibyo nari nabivuze kera mubwira ko ufata Kanyabayonga irabinjiza muri Rubero ibinjize muri Warikare ibinjize muri Beni no muri Butembo aho hose kugerayo baraba bifitemo imbaraga kubera ko abandani ni abantu bafite iki bafite imbaraga mu butegetsi bwa Kinshasa hanyuma gutinda kwizi intambara muri Masisi no mu bice bya Rucuro ni iki kibazo cy'abazarendo bazarendo babaye beshi cyane baragenda abeshi okay bari banahari bari trendy ariko M23 nijya kureba mu ntambara yarwanyiza na Bosco na here kuri CNDP M23 ya kabiri ntigeze uhura n'ibikwazo by'abazarendo ubwambere rwanye n'abaturage rimwe na rimwe ikabahamagara ngo muze ntitushaho urwana ariko still bafite imbunda aha rero ni iki leta barushije imbaraga ariko Bosco leta barushije imbaraga za mobilisation ubundi uretse ko hari ahantu mwageze mugahita mutsa n'abatumvikanye ariko Bosco mwatangiye mubyumva kimwe ku ngingo y'uko M23 kuri mobilisation harimo ikibazo sibyo Bosco twavugaga ko byahereye tuvuga ko Kinshasa irimo iratsinda M23 muri diplomasi muri cyambere cyo hari n'umuntu mbonye hano byanditse hano rwose aravuga mu byonzi muri iki gihe Sadek irimo ira deploying iraza n'abasirikare ari forcing mu bice bya Minova Sidikivu muri Masisi baturuka za Warikare hano mu kibaya barimo barubaka ibigo hano mu kibaya muri hano Tanzania irimo irabyubaka ambwire nashaka abambwire mbaye n'amafoto ibyo tuvuga ntago tubeshya sibyo none banzo nyibwirire niba wowe wavuze wowe wahuye na Fandekaina agiye gusubirayo uwo muti wabo ngaho wa azasubirayo amakenga yamwemereye
uko ibindi bizaza mu kiganiro ni mu kiganiro nibwo byaba byiza uko nabangiye kumuhita mbivuga kandi nyirabyo yarabyivugiye ako sundi kuri gusonza yowe ari kuvumba iyo yenge ariko Bosco nge ndi kukwereka ko muri iki gihe DRC irimira gaininga tubyemere ibyo ngibyo Bosco ndibaza ko nawe ari kubyemera nicyo byahereyeho ubwo Bosco nako cyo yari yakemera yuko muri kugira ininga ntabwo nabihakanye ndabyemera barimo barakorwa bafite ibyo bari gukora na leta nyine nibo bafite amasoko nibo bafite buri kita ibyo bakeneye barabifite byose ariko reka nkwibutse ikintu kimwe bazana BMW BMW Venturi ikaba yatunze BMW ibavu ivuye muri amura yabo ejo bazanye pandasire ya defense system nayibonye biro bimwe iriya niba bayishyize goma yonyine nawe ubwira hamagara M23 kujya gufata goma bayishaka hariyo nyinshi Bosco hariyo bafite muri mujyi wa goma heruka bari bafite umunani ya mbere bayitwikiye muri saki bafite ubwo basiganye zina cyane ngo ni bafite zira zitwa W zitwa 51WZ kanze ndikohereza ziriya na maya defense nyine zikora system yo zirasa ibisasu zira na kora kirezi control kere ni anama ya system reka nze nyikwe ya defense system rero barazifite nyinshi cyane ubwo rero mu gihe gito turaza kubona ni intare za saramwe zasiga kuyo kuko iri ya yo nabonye ibyo ariko ntago turi bubyemeranyeho nawe kuzi bakoro ni kimwe ariko twebwe turi kwibaza tutrona biraza ntago byajya muri plan zizabo kuko birasekanya abayonga yabananiye nuko ntaziriyo None se Bosco batsinda arega Bosco gufata ibikoresho ni kimwe ariko nicyo bikoresha ni ikindi twe turibaza maze kubifata ibikoresho twe twarebaga kwanza uburyo leta ikora kugira ngo imobilize abaturage uburyo stira abaturage bakiri kuri leta ikindi kindi kubera ko twari duhere kuri Kanyabayonga nkubwira ko Kanyabayonga nabwira ko Kanyabayonga ntibarayifata 100% uti so uko batayikene ndakubaza niba batayikene kuki batagumye Nyanzare ngo bagume Vicumbi nononge nkwereka impontasi nakweretse impontasi ya ntuza ya Kanyabayonga uburyo Kanyabayonga bayifashe yose ubwayo yabaha amaboko ya mu bwoko bw'abandande ibyo nabiguhaye nabiguhaye mu rugi for example kwanza bafashe Rubaya bagayininga abantu bo mu Rubaya yego none uravuga ute ko Kanyabayonga ntacyo yamara nta kimaze kuyifatira mu misozi ari byo bifite umumaro kandi ukayigumamo n'udashaka kwiva Kanyabayonga ntabwo uravuze ko nta kimaze urone iriya system ibundi muri rusange kwanza tunavuye no kuri Kanyabayonga atari yonyine turebye muri rusange iriya system nubwo ari inyeshyamba mwarambwiye ngo sinyamujya ariko iriya system yo gufatira imijyi mu misozi urabona nta itagaragaza ko baturage bashobora kuvuga bataba abantu nta mbaraga bafite ntago tugiye kubiyungaho ibyo babivuze bo byashoboka ku muturage we ureba urumva analize y'umuturage analize y'umuturage itandukanye na analize y'umusirikare kandi nanone icyo kibaye abaturage baba bibeshye gusa nanone byagira impact koko umuturage muri bya bindi twavugaga bya mobilization y'abazarendo kuri ya mu bintu ubona byatumye n'abazarendo bavuka harimo feria yabaye 2013 iriya feria yabaye kiriya iri mu bintu byatumye abantu benshi buri wese avuga ati rero turabikeneye ibyo bari kurwanira twese turabikeneye ariko nabakurikira bikongera bikaba kwakunda ntajyashye rero ibyo nabyo iyo yabaye mobilization kuri leta yoroheye leta kuyikora harimo wabonye bari abasindugu twafatanyije urugamba barangiza bakarudutamo bakajya kujoininga uwo barwanyaga ntabwo ari ukubera ko politiki yari yahindutse keretse niba sindugu iwe yemeza yuko we yarwaniraga kubona yemerewe ibyo kurya bye nk'umuntu munsi yaba yemerewe kwiba inka ibyo ngibyo abaye ari cyo yarwaniraga yaba yarageze ku cyo yarwaniraga ariko atari icyo harimo iyo feria hakongera hakabamo nanone kuba
abo mu bwoko bw'abahutu bo kubera ikiri agiye nyine nuko narindangiye kubibabwira mukagira abo mu bwoko bw'abahutu kubera ko hari hariho emergency yo gutabara bari abantu bicwaga umwibuka ko batangira kwica baticaga bavuga ikinyarwanda bose byahindutse nyuma bashyiraho n'ubwoko bw'abahutu bati ubundi umuhutu n'umututsi bose ni abanyarwanda mwice bose ibyo ngibyo byaje nyuma so mbere rero bakiri kwica abatutsi gusa M23 yagize ama operation ari emergency yo gutabara abo bantu bicwaga bituma aba bantu bamwe bo mu bwoko bw'abahutu nabo bahita barema igikundi cyabo cyitwaga cyari gisanzweho cya nyatura nawo kugira ngo iresistinge irwana ku bahutu isanze abahutu baba batari kwicwa ihita ijoyininga leta kugira ngo bafatanye kwica abatutsi noneho rero icyo cyatumye habaho abazarendo na bo niyo mobilization ntiyabayemo wavuga ngo mwitangira buri muntu utangira wese mu intangiriro iravuna burya niyo wubaka inzu ivuna mu ntangiriro ntabwo wahita ubona abakada bari bujye guhagarara ahantu bari gutema abantu bavuga ati ariko ibyiza by'aba ngaba n'ibi ibyo byari bikomeye ariko buhoro buhoro uyu munsi ngira ngo buriya Kanyabayonga nicyo gice cya mbere cyari excited kwakira M23 n'amaboko abiri byavuye he rero byavuye kuri iyo mobilization yakozwe silently buhoro buhoro iragendera bacengera noneho ikindi uko urugamba rugenda rumara igihe ba bantu bakagenda nabo babona indi option ariko Bosco kuvuga ngo urugamba rumara igihe abantu bagenda babona option ninde muntu muri bari abantu bo muri Eastern Congo kivu y'amajyaruguru oya buretse nyine nkubwire ninde muntu uyobewe ko M23 irwanira abantu bahunze ninde muntu uyobewe ko impuhwe zaje ndabizi babizi ko naniwe nanjye mukanda n'abacika ko mwabigize birebire cyane kino kiganiro tugiye no gusoza icyo mvuga ninde muntu wari uyobewe ko M23 n'ubundi still ari impunzi ziri kurwana zishaka gutaha iwabo ninde wari uyobewe ko hari abantu bahunze bari mu makambi bakeneye gucyurwa ngo batahe bajye mu byabo so ikintu kimwe gishoboka gikwiye ejo bundi Kazarama niwe wabivuze hari uburyo abantu bashobora gushyira hamwe bagafatanya mu gukora mobilization cyangwa se gukora campaign yo gushyira hamwe kuko tuhere kuri Kanyabayonga niba abandandi bagihagaze kuri FARDC barimo bayishyira ibiryo barimo nta kibazo ifite ubundi ahandi hose yagira igasonza nko mu bice batayemera barimo barayishyira ibiryo barateka bakayishyira umusirikare uhaze arananirwa gukora akazi ariko hari ikintu kimwe turi bwemeranwe mbeki ikintu kimwe turi bwemeranweho ni uko mobilization iri down ikenewemo akeneye mobilization ku bana bavuka cyangwa ku bavandimwe b'aba bantu bakaba aribo bayikora ikindi cya kabiri nanjye rwose ndemera yuko M23 idakwiye kurwana kugira ngo aba bantu babe ingaruzwa muheto ahubwo bakaza kivandimwe hakabaho mobilization ntibaze kurwana ngo nidutsinda bari babafite turaba tubajyanye kubatsinda birashoboka ariko nanone umuntu ujyanye ujyanye arengaruzwa muheta atakuyobotse ku giti cye ujyanye umubiri ariko umutima utawufite hakenewe imitima ikindi wemere ko Bosco n'ikindi kintu gituma abantu benshi bavuga bati mu kanya kumwe M23 iravuga ngo ntishaka gufata ahantu siko yivuga ibyo yabivugira hanyuma leta ya Kinshasa ikaza zivuga iti ahantu hacu tuzaharinda uyavuze tuzarinda Kanyabayonga kandi koko igihe imaze ibizi bivuga biba cyasibana turarinda umujyi wa Goma nta kibazo umujyi wa Goma ufite ntacyo rwose usibye uretse ntacyo se kandi uri kumuniga inzara ariko mvuga neje wari mwarambwiye ngo imihanda ahubwo nibo bayifunga inzara se nibo bayifunga ahubwo narumiwe kare akantu nako kugeza ubona hari umuntu muri gihe agomba kwira ko yaburaye cyangwa atarya arya bihenze ariko akarya
So nyine igihugu kiri mu ntambara ntago bagomba kuri aho abantu batari mu ntambara bagomba kuri aho abantu bari mu ntambara ubwo buriya bintu nabyo byanyeretse uko umugani hari ibintu dushobora kuba twaratangaje atari ko bimeze amiventura imihanda yafunze ubanza atari menace kuri goma ntago ari menace nyine erega ni menace ku musirikare no ku mutegetsi ni menace ku musirikare no ku mutegetsi nta muhanda yafunze rero goma minova se biragendeka abaturage baragenda Yeah, but today we're going to. Honey, nibaza. Jenga nibaza. Imventura ni gisirikare cya leta. Hari umuntu hano atanze komantera avuga ngo ngo imventura ngo irwana ngo gwiki. Irwana nka leta. Yego, ni gisirikare cya leta. Irwana nka leta. Kuko irumva, okay. First of all, gukiza abaturage ni kimwe. Ari ikintu nigeze kumva kuri bwiza nacyo fishe icyo kintu. Ndumva rena me kiba kivugaga. We fudere riyo bayi deporo winze iva muri goma yurira moto iza imbunda ikasanga izindi imbunda bazisiga hariya n'imyenda bagira muri goma bakayibaha kuko nk'abagiye muri Nyiragongo kwa Domino kwa Karayire bagiye gisivili banka bagiye gusenga kuri moto bavuye Binza bavuye ahantu henshi cyane barabaye fudere bagera nko muri 400 barabagabagabana kandi ubwo babaje bakurikira abandi 128 baje bageze kituku barabakira mu kubakira akenewe rero mvent urikeneye gufunga imihanda nayo ubwayo irindira ko leta ari izagifungira mu gihe irangije kwakira gufungira abaturage irayifunza ahubwo ikeneye kuyifungira abaturage bo yayifungiye sibo yagombaga gufungira bose nibafungire ibyo kuvanga abaturage ngo badapfa umuturage bosko nabanza avuga umuturage uri muri goma mu gihe yabaye menace cyangwa threatening mu gihe ari muri goma akumva inzara imwubereye nabi ko barema safe zone uyu muturage akazakumira nibwo buryo bwonyine ufungurira umuturage naho gufungura umuturage se n'umusirikare basaba te ko umusirikare kuri mu ventura yaba ari umusirikare uri kurasana asigaye yakura mu uniform akaba baye umuturage nicyo byaba bivuze kandi buryo imbunda cyo umusirikare imbunda n'umuntu niyo musirikare ubundi Bosco tuvugisha ukuri rwose uru rugamba ari kugera aho rukomera cyane ko M23 iri okay reka mvuge gutyo ishobora kubitanga umwanya wo kwirifosinga cyangwa se ni plan yayo ituma aba bantu birifosinga waza rendo barimo baratozwa naba Tanzania byo tumaze bizi tubivuga FRDC imira sohora amakuru arimo araza abarundi nabo barimo baradeployinga Sadek nayo hari umuntu wahitana n'ikuzana hagabishya rwa Sadek ibyo kirimo kubaka Sadek irimira bazana so mbaraga y'umuveritu ituma zikusanya nizo kuyitera ntaga nizo kuyikiza nta kindi kuko barashaka rubaya bagashaka n'umuhanda wa rucuru aha rero honyine niho ubona wibaza ati okay ni plan ya imvetro twebwe turi kuvuga ko tubibona ntitubabwiye ngo bahindure plan yawe nta nubwo tunabizi nta nubwo tuyize nta nubwo ndi kubwira fare de senga ihindure rwose ibyo ni ibyabo ariko nk'umunyamakuru mbonye uburyo wo kuvuga mbonye umwanya wo kugira gute ukora analysis cyangwa se kuvuga uko mbyumva aha rero cyo kitumanye n'ubu munyamakuru w'umwuga aha rero hari umuntu utabivuga ngo ibyo biri kuvuga nabo ruhande rwo aha rero ni hukuye kwibaza bashaka iki aho ushobora kwibaza plan yabo nk'ubu wibaje Sam guhera kuri uno muntu yanditse yitwa Janvier Rujugiro ngo iki kiganiro ngo kiri kumutoneka ashaka nyine bivuga ko ariko analysis zacu zitanga ibisubizo icya mbere cyo umuturage ugoswe n'intambara ari ku gitutu ikindi cya kabiri abari muri area z'intambara ntibahinga icyo gitutu kirakenewe umuturage uri muri goma akeneye icyo gitutu akahaba aho ni muri goma ndavuga handi Bosco ndavuga handi kuko indege n'ivigoma ikaza kurasa mweso iratera bombe ku muturage nizi kaya kurasa mushaka iratera bombe ku muturage kandi no kuvuga ngo imvetu ntizajya mu baturage izabajya none se ko defense zishyira ku misozi nyine iriho n'abaturage icyo ni ikintu abantu bagomba kugira rero kumbwira ngo umujyi wa goma ntitushaka ngo bukavu ntitwishaka kanyoyonga ntitwishaka kanyoyonga nutayifata uzakura abandandi uza nutajya muri butemba abandandi uzabakura hehe ko muri gice cya rucuro biganjemo wajya no hirya no muri grandor biganjemo rero urabona ko
Reka dusoze tubwira abantu ko n'uyu munsi hari imirwano ndetse hari imirwano mu bice bya Masisi. Na nyine Kanyabayonga ari mpamvu kuri Tite twavuze gutyo nabonye bavuga ngo nabwo ngo ejo habaye imirwano itoroshye ariko uba ari kuvuga imyato n'ikigo citambwe. Uyu janvier na muri magatima ko nta uvuze ko yananiwe. Barimo baravuga. Turi mu busesengu turi gusesengura tunareba ibyarushaho kuba byiza. Aravuga ibyarushaho kuba byiza ntagavuze ngo yananiwe. M23 irahari irakomeye rwose iranabarasa. Ariko mekarimo aravuga ni iki cyakorwa kugira ngo byose bigende neza smoothly. Nanjye rero ndavuga ngo igitutu kuri abo baturage bo muri Goma kirakenewe. Ubundi Abanyamerika ubundi buriya nubwo umuntu atajya yemera ibintu byose byaho ariko hari ikintu kimwe mbemeraho. Uri kumwe nabo cyangwa uri kumwe nabo sibyo? Ibintu ni bibiri. Ibintu byo gukomeza guhendahenda wapi ngo urakinira hombi Goma ni buri Goma uri Goma uraduye n'ubutaraduye ihunga ikindi muraduye kuki nohereza ibyo kurya umva atari ikibazo ni uwanturiyo naduye icya kabiri inzara ikanze abangaba bose bagiye bazengurukije hariya ziriya zambi bazengurukije nka human shield bazengurukije kuri Goma inzara zikanze ziriya nkambi ndakurahiza ukuri ko bakwikuramo bagasubira iwabo. Urugero rwa Fibosco barebe muri Kicanga na Gicwa Abarundi ingabo z'u Burundi zafungiye umuhanda wajyanaga ibyo kurya ravitayoma aho zari ziri. Fibosco ndabeshya barazigufunze zitangira inzira y'umusaraba iminsi 9 yari ishize zihitamo gusenya ibigo byazo zirigendera. Abantu benshi ntabwo barabize ukuntu byagenze zarabitwitse zirigendera. Rero ubu ngubu cyo mbona yego Bosco banza uvuge turi kujye nawe turi kuvugiranamo banza urihangana turi kure amakompura yose watera muri Goma n'ahari hose byashoboka ko bakihisha wakwihisha kompura ko nta muntu uba wakwihisha ntawe inzira wakwihisha utikikurimo ntibagunge ntihagire umuhanda ntihagire uwongera kuva Goma ngo ajye muri Muveturuwa ari bwongere gusubira Goma niba ugiye muri Muveturuwa uvuye Goma usanywe n'iki ndatahutse ndahunze ibyo bibiri ariko siko bimeze bajyayo akasubirayo umuntu ajya Rucuro n'abamotari barakora agafata moto akajya Rucuro agafotora akagenda agafata video akafata video atireba ahantu afande makenga atareba ahantu radiyo Rucuro ikorera areba iki n'iki aya mafoto yashaka akanahagarara kohereza izindi kontineti zaho ku buryo bashatse banaharasa afite uwo yasize Goma ashobora koherereza izindi kontineti se niki si ukohereza aderese si ugusharinga aderese zaho mpagaze nibyo rero icyo kikenewe wa mugani ko bafata imyanzuro bafunge inzira n'ikirere ngo bigumeho nta kibazo rwose ntihaguma ariko u Rwanda rwonyine ntabwo ruzayitunga amezi abiri yonyine buri wese yaba yikuye ariko kuba bakigenda transport zikigenda nubwo nta modoka igenda ntihajya n'amamoto it's okay birabahagije no mu Burundi bari kugenda n'amaguru bavuze sanse bagera iyo bajya nkaswe abandi bo bafite n'icyo kibazo moto samu turebere muri ibyo bitekerezo by'abakunzi bacu kugira ngo tujye ku musozo kuko n'inshingano zacu n'amasezerano twabaye ko tugomba kubinyuramo binyuremo vuba na vuba turi mu byo twavuga kamere inyuma Bosco ubwo twagusezereye munsi mwiza Africa Mandela ati organization ya M23 iri hasi cyane bazashaka abarwanyi ba kera bahoze ubwo muri M23 bari bazi mobilisation yo gusenya igisirikare cya Congo no kuvana abana mu nkambi z'ibihugu biri mu karere bisi byo byari mwagenaga mugarukaho uyu nguyu ni wa undi bwo wabivuze ati iki kiganiro kirimo kuntoneka ariko mwabivuzeho Jeremy Sadiki ati M23 mbona ntabwo igikora kinyeshyamba isigaye ikora nka guverinoma sinamwe niba
ariko mubibona ikora diplomasi nk'igihugu gifite inzego zuzuye ejo bundi yashyizeho n'inzego abiri yabyo nibiki buriya bari abantu ntibibatamitse ishyiraho ntuza diplomate kandi hariyo ambasade niba banayemera ntibakora bucece ni ngombwa ngo utangaza amazina ikibazo nacyo nacyo se twari kumwe arambwira ngo nacyo bitwaye banza ari nkaka Unacho bitwaye nkaka yaravuze ngo nacyo bitwaye ko navuze ngiyewe banakora kinye bucece wowe burabo babekspoza abantu babazi kandi none biba bigaragaje uburyo kandi ejejo bundi bibashobora kurangira uyu mutwe Amerika ivuze ati ni terabwoba rikomeye uhubwo umuntu wese wakoranye nawe mu muzi bose bakabahiye bari bose bahita bahiye sinze yumve turi umuntu wayikoreye mugane ma plan y'ibintu hano harahiye none ni nacyo buryo cyagiye twibazaga kuba barashyizeho radio ni byiza ariko se radio bwo uwo munyamakuru wayo aba protected gute iradio nayo ngo yaje gutuma mwebwe mutabona amakuru yo si nibiyatanga ntacyo tuzaye abanyamakuru ngo sinzi wabambwiye ngo ariko nibivugwa biravugwa ngo bacuruza amakuru yayo yaba yarifite ahubwo benshi bayacuruza iragira ngo yicururize se nababivuga ariko ni ikibazo babaye babivuga ariko babazano izanibuke kwitaza kugira ibinyamakuru byinshi byemeye no kwitangira bikanayipfira bamwe bakaba batagera umuntu akaba atashobora kujya mu bihugu baturanye nabyo kubera mu Venturo ntago yari bugira abo babyibuke itangazamakuru n'ukuntu riyifashije ntago mpamya ko yajya antagonist naryo twabahaga ijambo nka wiri ngombwa abantu bakadutuka bati ibyo ni ibiki David barabizi tunandika inkuru zabo ariko aho umunsi ushobora guhamagara umuntu ntanubwo bakiboneka ariko ntago baboneka ntibashaka gutanga amakuru nyine basigaye barazanye n'akantu ngo ohereza ibibazo ubwo yagiye kuboneka bageze iyo bajya nyine byagiye nibyo byaciyemo promosi ya guverinoma baza kumwohereza ibibazo ariko ni ikibazo gikomeye cyane iyo bibigeze ahangaha ubundi MV tubona yikwiye kugikosora ikintu ntibabwire collaboration yayo n'itangazamakuru nubwo ikoresha press conference kwa nabona yagiye buzuye ariko ni rimwe mu mwaka nikore collaboration n'itangazamakuru ifite icyo kintu kandi communication yawe bayikosore kuko bakora communication iri kuwa ubyo babikora muri ka babwire for example nk'ifoto naranabivuze mbisubiremo umuntu ashaka gutandukanya gute ifoto ya fotowe n'abantu muri mu metro niya wazarenda ntago bibaho none n'amatangazo yabo uyu munsi yasohora itangazo rya FC rirya MV2 ako wari potinze ya video twakoresheje nini ntago mbizi n'undi numwe muri abo ntaba MV2 abikora cyangwa nabazarenda umwe muri abo tukendarekeranga urumva rero ni ikintu abantu bakwiye kuba bakora urumva na MV2 harimo abantu bari reportinga video zabo asanga ibaza urimo uravuga inkuru zabo bajye kuri reportinga ngo video yanjye ni ikibazo gikora n'urumva iyo batayoba ngo ibintu byanjye urumva ushinze radio iyo perezida yigeze kubivuga inteko yashinze radio ndetse na Rwanda remesha gushinga radio bakibaza uburyo leta izagira amaradiyo n'abantu bigenga bafite amaradiyo leta ubwayo urumva ni confidentiel barimo ahitazamo azamo confidentiel hari ibintu nyine bitabaho bumve ko communication kuba yakorwa yakorwa mu nyungu z'abantu babo mu nyungu rusange n'udakora communication ngube collaborate ukora banamenye gutandukanya umwanzi n'umukunzi naho itangazamakuru cyaki kurwanya ugiha makuru of course ariko nyine ubizi umuzi uti wende uriya ndayamuhaye arayavuga deyada mu bundi buryo ariko naya muhaye watanze overview yawe ariko si kimwe nuko umwima makuru akaza kuvuga ibyo yishaje so rero bikosore vraiment bikosore kuko ikintu kirimo kizababera ikibazo gusuzugura itangazamakuru ntago ari ikintu cyiza kandi urumva nibuke ko batangiza urugamba nta umuturage w'icyangugu cyangwa uri mu burayi wamenye ko amasasu yavuze itangazo rya uri ngoma ryanyuze mu bitangazamakuru sibyo ibyo babyibuke neza bibuke ko communication ikeneye gukosorwa ibijyanye na mobilisation yabo ikosorwe nabyo niba babona kuko harimo icyuho wamugaye no kubarwana nk'igisirikare cy'i profession nabyo babimenye ko bastiri baracyari inyeshyamba nk'ibyo twaheraho byo kuvuga ngo utanze abadiplomate nibyo ngibyo nambazaga nkaka ngavuga nti buriya ntibari bakeneye ubundi ni umudiplomate w'ikihe gihugu ntabwo ari umudiplomate w'abantu woherejwe n'ihe guverinoma numva ibyo bintu buriya na leta z'ubumwe za Amerika rwose Tshisekedi cyangwa ambasade ya Congo muri Amerika cyangwa ahandi hantu uriya muntu yaba ari biroroshye ko bagende bakamushyiraho mandadari batuye umuntu dore ahagarariye ngo ibingibi kandi ni umutwe urwanya leta
ambasade y'icyo gihugu aho nga yahita imukurikiranwa mu mwaka yanafungwa kandi ntago yaba ntago babo bavuze cyaba bamushinje cyaba itacyumvikana kikagaragara sezerera umugaragu wawe nyamuneka commentaire wazanje kuzisoma ndumva reka nsoreze kuri ngi ya Jeremy Sadiki ati M23 ni dufatira imiji minini irimo Goma Bukavu Kanyabayonga maze urebe abasirikare yunguka nibyo asubiramo angaha rero ndumva twasoreza angashadara ndumva ari ibyo ngibyo ariko na generi ya suhuje Chris Jenny twamwikirije rwose ya nabandi mwese twabanye mwakoze cyane gusa uyu munsi Krema na Karida mwihangana basaha yatujyanye mwabavuze mbere se nago twabavuze nago twabavuze uyu munsi bihangana ya mwabavuga ariko katuite tuvuga mwarimu Krema barahari umuntu ushaka kwiga amategeko y'umuhanda yagana mwarimu Krema amategeko y'umuhanda yakwigisha mu gihe cy'iminsi irindwi ukaba ubasha kuba wajya gukorera provisoire ukayibona nyuma rero yo kumaze kubona provisoire nabwo akwigisha imodoka mu gihe cy'iminsi mirongo itatu aho akwigisha imodoka kamera rwose nk'umuntu umaze nk'imyaka nk'ine uzi imodoka mwarimu Krema rero iyo arimo kwigisha imodoka hari uburyo mugirana amasezerano ni mu buryo bubiri aho ushobora kumwishyura akakwigisha imodoka kugeza ubonye permis ubundi buryo bwa kabiri mwarimu Krema murumvikana mukavugana ukabanza ukajya kwiyandikisha ugakora permis wamara kuyibika mu mufuka wawe ukabona kumwishyura amasezerano birumvikana mu mwayagiriye imbere ya noteri kugira ngo ku mpande zombi muzamwizerana mwarimu Krema rero ku muntu umushaka wamushasanga ku kibuga cy'ibizamini ikarama ahazwi nka Norvège ku muntu rero umukeneye cyane ushobora kumuhamagara kuri nimero ya 078 48 37 22 ubundi ukabaho usobanutse shwa Rakarida Guest Garden Limited nawe afite ibyo kunywa bisembuye n'ibidasembuye ni byo kunywa ariko hakaba hari n'ibyo kurya ibyo kurya birimo amafi akabenze urukwavu ndetse n'inkoko ngo itekanye umuceri Rakarida Guest Garden kandi afite amacumba atandukanye harimo n'icyumba cya biro ushobora gukorera mutuntu dutandukanye mu gihe utari watangira utari wagera mu buriri abana nabo abafitiye imyicungo igezweho kandi ngo ibatere ibyishimo ku bantu bafite ubukwe amahugurwa cyangwa se izindi nama zitandukanye Rakarida Guest Garden abafitiye amatente yakira abantu bagera kuri 800 bose bicaye neza batekanye baherereye mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo hanyuma agahita ahamagara abantu basezeranira mu mirenge nka Ndera Kanombe Rusororo Bumbogo na Gikomero kugira ngo nibazajya baba bamaze gusezerana bajye bagera kuri Rakarida abariho biyakirira aho yerereye rero exactly nyine ni mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo akakubwira ngo urenga gato ya aho ku murenge hanyuma wagera ko kaburimbirangirira ugahita ukata gahanda ka mbere kanyura imbere y'akagari ukagena nka metero ngo zitagera ku ijana ugahita ubona Rakarida ibindi bisobanuro cyangwa se reservation uhamagara 0788848439 37 37 ubwo ndahita nshyiraho n'abandi bifuza ibibanza bimeze neza cyane ikibanza kimeze neza cyane kiri mu Bugesera ahantu hafi na hariya muzi bita ku Gahembe by'umwihariko aho kiri hitwa kwirebero ya Nyamata ibi bibanza rero bifite metero kare zigera kuri 800 akaba ari ibibanza kandi byitegeye aeroporo nshya ya Bugesera bikaba binitegeye ikiyaga cya Cyohoha ibi bibanza kandi hafi yabyo haca ikaburimbo ijya ku mupaka w'u Rwanda na n'igihugu cy'u Burundi akaba kandi ari n'ibibanza bitari ahantu mu cyaro kuko aho hafi ari kubakwa supermarket byose rero kubashaka kubijya kubisura cyangwa se kukigura deja cyangwa se kugira ibindi bisobanuro mubaza muvuga muti Shadraka yabivuzeho gakeya mwamagara 0788 85 45 40 10 ngubwo ubutumwa bw'abafatanyabikorwa ba Bwiza TV twagombaga kubagezaho mbere y'uko dusoza ikiganiro in general
Samu rero ndumva ari wo musozo twafata kugira ngo duhite tujya ku musozo nyirizina noneho ubwo tumaze kwikiranura n'aba bafatanyabikorwa bacu twababwira tuti mwakoze kubana natwe uyu munsi ariko nabandi bazi abandi bazi umwanya uracyahari iyo barimo kuza abarimo gutera inkunga bwiza hari n'abashobora kuvuga bati nta bikorwa dufite ariko dukunda bwiza nabo batera inkunga babinyujije kuri ya nimero ujya ukunda kubabwira n'ubuse nyibereke yibereke cyane rwose reka nyibashyireho dore ni iyingiyi iyi nimero niyo munyuzaho inkunga mugatera inkunga cyangwa se mukanayihamagara nyine mushaka namwe kuzana serivisi zitandukanye kugira ngo tuzamamaze ubwo kandi binajyanira no mugabe no gusubscribinga no gukora like umuryango urimo kugenda ukura tumaze kubihumbi 123 birenga turashaka uko wenda twazasoza nk'umwaka tugeze nk'umwumbi nka 500 kandi birashoboka birashoboka cyane birashoboka icyo mbere ni ubushake ubundi ibintu by'amakuru tubahaye ndizera ko ntacyo muyenga so Samu ndagushimiye cyane rero abantu mwese twanyemo iki kiganiro namwe kambabwire nti Astravista bye bye bye.